Umunyarwanda yaciye umugani ngo hazima uwatse hangana abakundanye. Kuwa gatanu Nyakanga 1973 byari ibyishimo kuri Habyarimana Juvénal, Theoneste Lizinde, Alexis Kanyarengwe na bagenzi babo nyuma yo guhirika ubutegetsi bwa Grégoire Kayibanda. Bashinjaga kuba imbohe ibitekerezo by'abanzi b'amahoro bisenya umwe bw'Abanyarwanda. Theoneste Lizinde ubwe ni wigiriye kuri Radio Rwanda atangaza ko Kayibanda hiritswe, ahumuriza n'abaturage abasaba no kuguma mu ngo ko nta gikuba cyacitse. Lizinde Theoneste yagiye kuri Radio Rwanda mu gitondo icyo gihe kuri iyo tariki abwira abaturage impamvu we na bagenzi bafashe icyemezo cyo gukoraho Kayibanda Grégoire. Theoneste Lizinde umugoyi mwene mugabo ushaka ntiyari muri le Onze Camarades bakoze kudeta bahirika Kayibanda, ariko yari hafi yabo ndetse yari n'umuntu ufite ijambo imbere yabo bose kuko ibyo bapanze byose barabikoranye. Uyu munsi muri gahunda Ibyahishwe tubategurira ku Nsinzi TV, gahunda igaruka ku mateka y'u Rwanda kugira ngo musobanukirwe neza n'ibyabaye mu gihugu cy'u Rwanda mu mateka. Icyambere nuko tuzi ibibazo byanyu. Tout d'abord, nous connaissons vos problèmes. Turagaruka ku bihe by'ubucuti n'urwangano hagati ya Colonel Théoneste Lizinde na General Major Habyarimana Juvénal. Turagaruka kandi no kuri kudeta yateguye igapfuba bivugwa yuko yateguye na Lizinde, bikamukurizamo urwangano na Habyarimana akamukatira igihano cy'urupfu kikaza kugabanuka kikajya ku gihano cya burundu nk'uko uza kubyumva muri iki kiganiro. Ikiganiro cya none mwagiteguriwe nanjye Prudence Nsengumukiza. Abasirikari bakuru bise le Onze Camarades tariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi 1973 bafashe igihugu barakiyobora. Amahanga n'umuryango w'abibumbye babiha umugisha barabishima, by'umwihariko bashima uburyo ubwo butegetsi bwari bugiyeho bushya bwari bushishikajwe n'iterambere ry'icyaro. Icyakora ibyishimo ubufatanye n'ubuvandimwe bwabo ntabwo bwamaze kabiri kubera inyota y'ubutegetsi. Nyuma y'igihe cy'imyaka irindwi kuwa gatatu tariki 23 Mata 1988 hasohotse amakuru atunguranye yuko Majoro Lizinde icyo gihe afite ipeti rya majoro atari abakoroneri yafatanywe n'abandi basaga 40 bakekwaho gutegura umugambi wo guhirika Habyarimana ku butegetsi. Iki gihe Lizinde yari akuriye urwego rw'ubutasi mu gihugu. Wowe ukurikiye Ibyahishwe nawe urabyumva, umuntu ukuriye ubutasi mu gihugu yari afite ijambo rikomeye n'ipeti yewe yari mu bafite amapeti yo hejuru, kuko icyo gihe abari bafite amapeti ya majoro bari bake mu gihugu. Iki gihe byarashakuje cyane, umugambi wo kugambanira Habyarimana wamufataga nk'inshuti ye magara agashaka kumuhirika ku butegetsi watangiye kuvugwa cyane kuva iyo tariki 23 Mata 1988 bivuga yuko ibintu byose byari byarangiye byagiye ku murongo. Nyamara ariko wowe ukurikiye Ibyahishwe twakubwira yuko bari barahoze ari inshuti. Hari n'amakuru avuga yuko Lizinde Theoneste mbere gato yuko iriya kudeta ivugwa yanayishuriye Habyarimana ko hari hapanzwe kudeta yindi yo kumukura ku butegetsi. Yari yapanzwe n'abasirikare b'abasore harimo n'abamurindaga bifuzaga kumuhirika ku butegetsi bagashyiraho perezida w'umusivile umucuruzi urazwi mu gihugu Jean Berik Masibirara. Habyarimana ngo yatangiye kwizera Lizinde cyane amugira inshuti ye magara, umwizerwa w'imbere. Mu Kuboza uwo mwaka 1988 mu bari barafashe Habyarimana kugera ku butegetsi barimo Kanyarengwe wari minisitiri w'umutekano n'imirimo ya leta wanafitwaga nka nimero ya kabiri mu gihugu mu butegetsi bwa Habyarimana yarahunze ahungira muri Tanzania. Nyuma yo kumenya makuru ko ari ku rutonde rw'abakekwagaho gufasha Lizinde gutegura umugambi wo guhirika ku butegetsi Habyarimana, Alexis Kanyarengwe yahunze igihugu ajya muri Tanzania agenda mbere y'uko Habyarimana amufata. Lizinde we yarasigaye hagati y'urupfu n'umupfumu, ntiyashoboye gucika, yarasigaye mu muriro waka ugurumana. Urubanza rwa Lizinde na bagenzi be rwatangiriye mu Ruhengeri muri Nzeri 1980 rusemwa tariki 25 Gushyingo 1981. Mu baregwaga 23 bahamijwe ibyaha naho 24 bagirwa abere, bamwe muri bo bakatiwe igifungo kiri hagati y'imyaka 2 na 20. Naho Majoro Lizinde na Alphonse Kagenza bari ku isonga y'uyu mugambi wo guhirika Perezida Habyarimana ku butegetsi bakatiwe urwo gupfa. Ku munsi w'ubwigenge mu 1982 Perezida Habyarimana yababariye imfungwa Lizinde na Ndegeya bagabanyirizwa igihano bahabwa igifungo cya burundu. Zimwe mu nyandiko zo mu mwaka 1986 zashyizwe hanze n'urwego rw'ubutasi rwa Amerika ariko rukorera ubutasi hanze ya Amerika CIA zigaragaza ko byavugwaga ko Lizinde yari yateguye kudeta kugira ngo abone uko akira mu bikorwa urwango yari afitiye Abatutsi. Mu rubanza Ferdinand Nahimana, Hassan Ngeze na Jean Bosco barayagwiza bashinjwagamo ibyaha bya Jenoside mu mwaka 2003 hatumijwe umutangabuhamya ushinjura witwa Helmut Strizek. Uyu mugabo yabaye mu Rwanda mu myaka 1980 ari umukozi w'umuryango umwe bw'Uburayi i Kigali. Mu buhamya Strizek yatanze yavuze ko kudeta yaburijwemo mu mwaka 1980
avuga ko nubwo nta mpamvu nyayo yamenyekanye ngo hari umwuka mubi hagati y'abasirikare bakuru bari barafashe ubutegetsi. Strizek yavuze ko by'umwihariko Lizinde yatsiraga igitabo aherutse gusohora cyakanguriraga abaturage kwanga Abatutsi. Wo kurikira ibyahishwe uribaza ese coup d'etat yatewe n'iki? Ngo byatewe no kwivanga mu bikorwa by'ubucuruzi kw'akazu ko muryango wa Habyarimana na nyuma y'uko Lizinde avumbuye ingoma za karinga z'ibwami zari zarahishwe Inyanza mu majyepfo. Prefecture ya Ruhengeri ari naho haba pariki y'ibirunga yayoborwaga na Protezi Giranyirazo akaba musaza wa hagata Kanziga umugore wa Habyarimana ni umwe mu bari bakomeye mu gatsiko kiswe akazu kagenzuraga ubukungu bw'igihugu n'ubutegetsi. Aka gatsiko kari kagizwe no mu muryango wa Habyarimana. Hari amakuru avuga yuko Lizinde yavumbuye imashini yakoraga amafaranga. Yimwe mu bari bagize umuryango wa Habyarimana akimara kuvumbura imashini yakoraga amafaranga bijya hagaragara bigaragaza isura mbi y'umuryango wa Habyarimana bituma Lizinde atangira gushidikanwaho. Mu nyandiko zagiye zishyirwa hagaragara na CIA mwaka w'1980 ku nkomoko y'ira coup d'etat Lizinde avuga ko yagombaga gukora ivuga yuko imvano y'amakimbirane hagati y'umuryango wa Habyarimana na Lizinde ari uko Lizinde yavumbuye ibikorwa by'ubucuruzi bitari byemewe byakorwaga n'uyu muryango wa Habyarimana. Bivugwa ko zigira nyirazo yajyaga avana ibyana by'ingagi muri pariki y'ibirunga afatanije n'umugore w'umubirigikazi waruzwe nka Colette wabaga ku Gisenyi bakabyohereza kubigurisha mu gihugu cy'Ububirigi. Umunsi umwe ibyana by'ingagi ngo byatewe ikinya bipakirwa indege ya Sabina ngo bijye mu gihugu cy'Ububirigi. Indege imaze guhaguruka i Kigali yahuye n'ikibazo biba ngombwa ko isubira hasi urugendo rwarusubitswe gato. Nk'uko inyandiko ibigaragaza ngo bamwe mu bakozi bo ku kibuga cy'indege bukiye bwaho baje kumva urusaku rudasanzwe muri iyo ndege ya Sabina yari gikorwa ngo ikomeze urugendo bibatera ubwoba bahitamo kumenyesha Lizinde warushinzwe iperereza imbere mu gihugu. Lizinde amaze kuhagera ahakirwa imizigo mu ndege harafunguwe basangana ibyana by'ingagi byakangutse bitaragira Buruseli mu Bubiligi. Babajije nyiri uwo muzigo basangana wa mubirigikazi witwa Colette. Bidatinze Lizinde yahise asaba Perezida Habyarimana ko Colette yirukanwa mu gihugu cy'u Rwanda. Habyarimana arabyemera ariko ngo byabaje cyane zigira nyirazo bari basanzwe bakorana ubucuruzi. Lizinde ngo yatangiye kwangishwa Habyarimana. Umuryango wa Habyarimana urimo Protezi Giranyirazo ngo watangiye kwanyisha Habyarimana Lizinde ariko Habyarimana ntabyiteho kuko yumvaga ari mu nyangire. Ibintu byaje kuba bibi mwaka w'1979 ubwo inzego z'iperereza mu gihugu zavumburaga ingoma ya karinga na kimugigizi mu rugo rw'umucuruzi w'umunyapakistani Inyanza. Izo ngoma bivugwa ko zari zarahabitswe n'umwamikazi Rosalie Gicanda nyuma y'imvuru zo mu 1959 zakuyeho ubwami. Izo ngoma zimaze kuvumburwa Lizinde yanditse igitabo La Découverte de Karinga ou la Fée des Mythes kivuga kuri izo ngoma agaragaza ko ari we wazivumbuye. Iki gitabo ngo cyarakaje Habyarimana cyane kuko yumvaga ko izo ngoma zavumbuwe n'inzego z'iperereza zikuruwe na Habyarimana ubwe aho kuba Lizinde ku giti cye. Lizinde yatangiye gushinjwa agasuzuguro no kwigira umunyabwenge kurusha Perezida Habyarimana. Niko byagenze koko byamukozeho. Habyarimana ngo yahise atangira kurakarira Lizinde barashwana kuko atishimiye ko Lizinde yandika igitabo aniyitirira iki gikorwa mu izina rye bwite. Habyarimana yumvaga ko atari Lizinde we ubwe wavumbuye izi ngoma ahubwo yavugaga ko ibyakozwe n'inzego z'iperereza zakoreraga mu biro bya Perezida. Ndetse icyo gihe atangira gushinja Theoneste Lizinde uburiganya ngo birashoboka ko uburakari bwa Habyarimana bwongezwaga n'urwangano zigira nyirazo n'akazu barafite Lizinde wivanze mu mikorere yabo. Habyarimana yaje gutegura uburyo azirukana Lizinde mu gisirikari no ku buyobozi bw'urwego rw'iperereza ahita ashyiraho n'itsinda ry'abagombaga kujya baneka Lizinde rwihishwa. Mu byo Lizinde yategurirwaga harimo kumufunga bakamugerekaho impfu zibahoza ari abayobozi ku butegetsi bwa Kayibanda. Kubw'amahirwe Lizinde yaje kumenya ibiri kumutegurirwa ararakara yemeza guhirika Habyarimana ku butegetsi. Barahanganye karahava maze mu mwaka w'1980 Lizinde wateguraga coup d'etat ipfubye arafatwa arafungwa. Mu gihe umugambi yari yamaze kunoza neza wugeze kure ngo yaje gukora ikosa aza kubwira umwe mu bagore bari inshuti ze. Amaze kubibwira uyu mugore byaje kugera kuri Habyarimana umugambi uburizwamo gutyo. Nubwo imvano y'iyo coup d'etat ivugwa kwinshi inyandiko za CIA zigaragaza ko imaze kuburizwamo Habyarimana yatangiye kwiyegereza abasirikari atangira kubahemba neza abohereza mu myitozo ya gisirikari hirya no hino ku isi ariko abahungisha cyane politiki. Kanyarengwe na Lizinde baje kuba abanzi bakomeye ba Habyarimana ndetse kugeza ubwo bemeye kwinjira muri FPR Inkotanyi barwanya ubutegetsi bwa Habyarimana. Lizinde warufungiye muri gereza ya Ruhengeri yanakatiwe igifungo cya burundu nabyo ariko cyari nk'imbabazi yahawe na Habyarimana kubera yuko yamaze gukatirwa igihano cy'urupfu yatorokeshejwe n'Inkotanyi tariki 23 Mutarama 1991 hari mu gitero bagabye kuri gereza ya Ruhengeri. Mu bari ku icyo gihe
harimo Lizinde na Biseruka. Lizinde yihuse cyane yese ajya kwifatanya n'inkotanyi ku rugamba arwanyo ari warahindutse umwanzi we Juvénal Habyarimana. Aha nubwo Lizinde yasuraga abaturage mu gice cyari cyarafashwe n'inkotanyi. Icyambere nuko tuzi ibibazo byanyu. Tout d'abord, nous connaissons vos problèmes. Nous voulons leur trouver des solutions le plus vite possible et nous sommes prêts à résoudre les problèmes du Rwanda. Yongeye ati mu minsi mike u Rwanda ruzabohorwa bidakozwe na FPR gusa ahubwo bikozwe n'abanyarwanda bose muri rusange. Ijambo yavugaga mu Gifaransa yijeje ko FPR inkotanyi izakorana n'andi mashyaka mu kubaka igihugu. Ati abanyarwanda bazibagirwa ibi byose by'ubutegetsi bwa Habyarimana. Dans quelques jours, le Rwanda sera libéré. Non pas par le FPR seulement, mais par tous les Rwandais. Par tous les Rwandais. Parce que le FPR collaborera, même après la victoire de l'armée patriotique rwandaise, avec les autres partis politiques, collaborera avec tous les Rwandais pour reconstruire le Rwanda, pour que demain, nous oublions tout le passé malheureux. Que le Rwanda soit réellement un pays où coule le miel et le lait, et non pas le pays que nous lègue le régime de Habyarimana où coule le sang partout. Nyuma Lizinde n'ingabo za FPR inkotanyi bafashe ubutegetsi, Lizinde yakoranye n'inkotanyi gato nyuma aza guhunga igihugu. Uwahoze ari ministri w'ingabo James Kabarebe agaruka ku buryo inkotanyi zabohoye imfungwa muri gereza ya Ruhengeri. Yanagarutse kuri bamwe muri abasirikari bakuru binjijwe mu gisirikare cy'inkotanyi barahoze mu ngabo za XFAR, hanyuma bakagaragaza imyumvire itajyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu. General James Kabarebe yabigarutse mu muhango wo kwibuka urubyiruko rwishwe muri genocide yakorewe Abatutsi wabereye muri Kigali mu mwaka wa 2018. Ministri James Kabarebe yavuze ko mu rugamba rwo guhagarika genocide yakorewe Abatutsi ingabo z'inkotanyi nta vangura na rimwe zagiraga, ahubwo zari zigamije kurengera no guhuza abanyarwanda muri rusange. James Kabarebe avuga ko tariki 21 Mutarama 1991 ubwo bari mu rugano mu Birunga bateye umujyi wa Ruhengeri babohora imfungwa zari zirimo n'abasirikare bakuru ba FAR bari barafunzwe n'ubutegetsi bwari icyo gihe babinjiza mu nkotanyi barimo na Lizinde. Muri abo basirikari harimo Colonel Theoneste Lizinde, Muvunanyambo, Biseruka n'abandi. FPR ngo yashaka kwerekana ko isura y'u Rwanda igaragaza abanyarwanda bose nta mpamvu n'imwe yivangura. Mu rugamba inkotanyi ngo zabanaga neza n'abo basirikari ku buryo basangiraga byose. Gusa ngo ntibyabujije Theoneste Lizinde kubigarika ubwo inkotanyi zari zimaze gufata Kanombe mu mwaka wa 1994, aho ngo yababajwe cyane no kuba zifashe aka gace kari gakomeye mu gisirikari. Colonel Lizinde ngo yabivuze bamaranye imyaka itatu ari umwe mu bayobozi b'urugamba ku buryo ngo bumvaga ko yamaze kumva umurongo mwiza w'urugamba. Kabarebe yakomeje avuga ko Lizinde yakomeje gahunda yo kurangwa n'ivangura, bityo bimunanira gufatanya na FPR inkotanyi mu rugamba rwo kubaka igihugu ubwo baramaze gufata igihugu. Gushwana na FPR inkotanyi byakurujemo Colonel Théoneste Lizinde guhunga igihugu. Colonel Théoneste Lizinde ntabwo akibaho, yagoye mu buhungiro arasiwe mu gihugu cya Kenya. Na n'ubu abantu barashe Colonel Théoneste Lizinde ntabwo baramenyekana, nta rubanza rwabayeho ngo hashakishwe ababigizemo uruhare. Ikizwi ariko nuko Theoneste Lizinde yagoye mu buhungiro arasuye mu gihugu cya Kenya. Ngubwo ubuzima bwa Colonel Theoneste Lizinde uko yabanye na Habyarimana bakaza gushwana barahoza ari inshuti magara, nuko yabanye n'inkotanyi nazo bakaza gushwana akaza guhunga igihugu azira imyitwarire y'ivanguramoko yamurangaga no kudahoza n'inkotanyi umurongo wo kubaka igihugu, nkuko General James Kabarebe yabigarutseho mu mwaka wa 2018. Ndagushimiye wo kuri iki byahishwe, ukomeze ugire ibihe byiza, ntugacikwe n'ibyahishwe. Kora subscribe kuri channel Intsinze TV ujye ubona ibiganiro byacu bigisohoka. Uyu munsi twasimo kukubwira ku bagabo 11 wavuga ko ari bo basirikare bakuru ba mbere u Rwanda rwagize, abigisere Onze Camarades bari barasezeranye gusimburana ku butegetsi bose uko ari 11. Iyo Habyarimana ataryoherwa n'icyanga cy'ubutegetsi ngo abaheze uko bari babipanze, n'ubu baba bagisimburana ku butegetsi. Ubibaze mu mibare byibuze bari kuyobora igihugu imyaka isaga 80. Ubaze uhereye 1973 kugeza none hashize imyaka 47. Re Onze Camarades uko ari 11 iyo baza kumvikana bakagenda basimburana ku butegetsi uko bari barasezeranye, n'ubu baba bakiyobora igihugu cy'u Rwanda. Waruzi ko se Le Onze Camarades bahiritse Kayibanda ku butegetsi bakanamufunga, bari basanzwe ari inshuti ze magara. Ese ubundi Le Onze Camarades du 5 juillet ni bande, ni bantu ki, ni be bintu bidasanzwe bazwiho? Uko ngiye kubavuga ni nako bakurikiranaga mu kugira imbaraga.
ni itsinda ryarimo General Major Habyarimana Juvénal wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi akaba n'umugaba mukuru w'Ingabo, Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis wayoboraga seminari nto ya Nyundo, Major Tsekarije Aloyzi waje kuba Minisitiri w'Uburezi, Major Benda Sabe wayoboraga ikigo cya Kankigali, Major Ruhashya Epimake, Major Gahimano Fabien wayoboraga ishuri ry'abaofisiye ry'Ikigali, Major Jean Pomuseni Munyandekwe, Major Sero Bugarora, Major Buregia Bonaventure, Major Ntibitura Bonaventure na Major Simba Aloyzi. Ibi ni ibyahishwe. Uyu munsi muri gahunda ibyahishwe, gahunda y'Intsinzi TV ibagezaho ibyegeranyo bivuga ku mateka y'igihugu cyacu. Turabagezaho bimwe mu bintu bidasanzwe byaranze le 11 Camarades du 5 juillet 1973. Muri kumwe nk'uko bisanzwe nanjye Prudence Nsengumukiza. Mbere yo kujya ku byaranze le 11 Camarades, ndabanza nk'incamake y'ubuzima bw'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu kitagiraga igisirikari cyaje kurema igisirikari, wavuga yuko ariho havukiye le 11 Camarades. Mwaka 1990 nibwo umwami Musinga yakira abapadiri b'abazungu bari baje mu butumwa bwo kubwiriza abanyarwanda bagahinduka bakamenya Imana idusenga muri iyi minsi ya none. Aba bagize uruhare rukomeye mu mihindagurikire y'ubutegetsi mu Rwanda. Mu mwaka 1919 abakoloni b'Abadage batsinzwe intambara ya mbere y'isi yose, banyaga ibihugu byose bakoronizaga muri Afrika harimo n'u Rwanda. Mu 1923 nibwo umuryango w'abibumbye icyo gihe witwaga Ligue des Nations yaje guhindura inyito ikaba Organisation des Nations Unies ONU. Yahaye Ububiligi, u Rwanda n'u Burundi nk'indagizo, aribyo bise mu Gifaransa territoire sous tutelle. Aba barikiye umwami ku ngoma ariko bakajya bamuha amabwiriza yo gukurikiza. Mu 1931 Ababiligi bavanye umwami Musinga ku ngoma, ahungira ikawa imbe ku mupaka w'u Rwanda na Congo, birangira aciriwe imoba muri Kivu y'Amajyepfo aho yaje no kugwa. Musinga utaremeraga kuyoboka Imana y'ahandi yasimbujwe umuhungu we Rudahigwa wari wemeye no kubatizwa. Rudahigwa abazungu bari baramuteguye hakiri kare cyane kuko yararangije amashuri mu rwungi rw'amashuri rwa Butare, asigaye ari umwanditsi wa se. Umubatizo wa Rudahigwa abatizwa nawo ntusanzwe, yawigiye imyaka 12 abandi bawigira imyaka 3 cyangwa 4. Ibi byari kugira ngo abazungu babanze barebe niba koko umuryango w'ibwami waremeye kuyoboka Imana. Ahamaze kubatirizwa yahawe amazina ya Charles Léon Pierre, amazina asobanuye byinshi na tuzagaruka mu biganiro byacu biri imbere. Ubwo butegetsi bw'Ababiligi nibwo bwatanze indangamuntu zanditsemo amoko twa Hutu Tutsi hari mu mwaka 1935. Mu mwaka 1952 umuryango w'abibumbye wasabye umwami Rudahigwa ko hakongerwa umubare w'abahutu mu nzego z'ubutegetsi. Ibi Rudahigwa yarabikoze. Mu 1954 Rudahigwa yaciye ubuhake bwagaragaraga nk'ubucakara kuri bamwe. Mu 1955 Ububiligi bwohereje Jean Paul Arua aba guverineri wa Rwanda Urundi. Rudahigwa yatangiye gusaba ubwigenge budacagase ubukoloni bw'Ababiligi bugahagarikwa mu Rwanda. Nino muri uwo mwaka Vatikani yohereje umusuwisi Musenyeri André Perrodet ayobora idini gatolika mu Rwanda. Uyu nawe agarukwaho mu mpinduka z'ubutegetsi zagiye ziba mu Rwanda. Tutagiye kure mu 1957 Musenyeri Perrodet na Jean Paul Arua bifashishije kandi bashyigikira Grégoire Kayibanda, asohora inyandiko yise Hutu Manifesto. Ni inyandiko yasabaga ko ubutegetsi buhabwa abahutu kubwe ngo bari rubanda nyamwinshi. Bakunze b'ikiganiro ibyahishwe ku Ntsinzi TV, mbere gato yo kugira ku nkuru nyirizina ya Le 11 Camarades du 5 juillet, twabibutsa ko mu 1959 imibanire hagati ya Kiliziya Gatolika, Ububiligi n'umwami yari yifashe nabi cyane. Rudahigwa yapfiriye i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi mu buryo butasobanutse nabwo, na ku mwami ntapfa ahubwo aratanga. Iki gihe ngo Ababiligi nibo babigizemo uruhare. Akimara gutanga yasimbuwe na murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Kigeli wa gatanu Ndahindurwa nawe ngo yari azi neza ko atazasubira ku ngoma. Ibi byabaye ubwo yari yitabiriye inama yo kujya gushaka amaboko yo kugera ku bwigenge mu gihugu cya Congo. Mu birori byari byahabereye byari byanitabiriye n'umwami Bodowe wo mu gihugu cy'Ububiligi. Mva mu Rwanda nasabye le gouverneur général Harua yuko ngiye kureba le secrétaire général d'Agamoshot Kishasa, aremera
ndagenda ngezeyo mbona na secrétaire mu gihe ngiye kugaruka numva radio ngo kuvuvu umwami kigere azongera gusubira mu Rwanda turi mu mwaka w'1959 wabayemo byinshi ku Rwanda iyicwa itwikirwa n'irukano ry'abatutsi nibwo itsinda ry'ababirigi ryariyowe na colonel Guy Legiste ryatangiye gushaka uburyo bahutu bafata ubutegetsi colonel Guy Legiste wahawe misiyo yo gushyira ubuyobozi mu biganza by'abahutu yatangiye gutegura igisirikare cyari kirimo abahutu ku bwiganze ngo bazashobore kurinda iyo mpindura amatwara yagiye kubaho ahanagira ngo nkubwire ko mbere y'1959 u Rwanda rutagiraga igisirikare kigezweho ikituzi ahubwo abasirikare bari mu Rwanda icyo gihe n'ababirigi n'abandi bavuga mu gihugu cya Congo mu gitabo cya colonel Guy Legiste yise misiyo u Rwanda nawe yabigarutseho muri iki gitabo yagiraga ati tujya gushyiraho ba ofisiye mu ngabo no muri polisi twarerebye dusanga nidushyiraho ingabo zidakomoka mu majyaruguru y'u Rwanda byari gukubita hasi impindura amatwara twaharaniye aha impamvu ashakaga ingabo na polisi bavuye mu majyaruguru y'u Rwanda ngo nuko ariho honyine hari abantu bafite ibizigira bakaba bahutu batavangiye kubera ko agace katakunze gushyingiranwa n'abatutsi gusa nanone ubwo baremaga igisirikare gishya banze no kubikabya kugira ngo bitagaragarira buri wese ko wajemo kubogama bashyiramo umututsi umwe muri iki gisirikari ni Epimaque Ruhashya ku bijyanye no turere naho bafashije Jean Pomusen Munyandekwe wakomokaga muri Gitarama na Aloyizi Simba wakomokaga ku Gikongoro babashyira muri iki gisirikari kugira ngo bitagaragaza yuko cyariwe n'abakomoka mu majyaruguru y'u Rwanda Ruhengeri na Gisenyi na Byumba umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa ngo yibwiriwe ubwe na Colonel Guy Legiste ko yaje mu Rwanda azamwe no gukuraho ubutegetsi bw'abatutsi n'ingoma ya cyami muri rusange ati mwami naje muri misiyo yo gukuraho abatutsi gashyira kuri pouvoir abahutu atubimenye hanyuma arambwira colonel ati bo mu gihe mu gouvernement izambwira ngo noneho kuri pouvoir subizaho abatutsi ati icyo gihe nzakwemvita dufate invidis mu gihe 1959 hateguwe amatora intsinzi yegukanwa n'ishyaka rya Kayibanda Grégoire ariryo parme hutu yagizwe minisitiri w'intebe mu gihe 1963 ababirigi bafashe icyemezo k'ubutegetsi bw'umwami burangira icyo gihe by'agateganyo mbonye umutwa wa perezida w'u Rwanda ariko hari hatarashyirwaho guverinoma yigenga mbonye umutwa yari yarahoze ari sushefu kundiza ku bw'umwami Rudahigwa nyuma habayeho amatora kugira ngo bitagaragara ko ubutegetsi bw'umwami bwahiritswe parme hutu niyo yatsinze amatora y'abagize inteko nshinga amategeko nyuma hakizweho perezida mushya Grégoire Kayibanda tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 1962 nibwo u Rwanda rwahawe ubwigenge n'ububirigi aha ndavuga ubwigenge busesuye Grégoire Kayibanda akomeza kuyobora igihugu cy'u Rwanda aho bamwe bamufataga nk'umucunguzi avugirwa ibisigo n'ibisingizo henshi mu gihugu wowe duteze amatwi wakwibaza uti ese le onze camarades twababwiye baje muri iyi nkubiri ryari amateka burya biba byiza kubanza gusobanura neza aho ibintu byatangiriye n'iherezo ryabyo ntuze kurambirwa muri iki cyegeranyo kivuga kuri le onze camarades uraza kumvamo byinshi kuri bo ese ni bantu ki ese ni bihe bintu bidasanzwe bazwiho mu mateka yabo president Kayibanda ngo yari yarashyize icyizere cyose kuri colonel Legiste atangira kujya pinga abandi bategetsi b'ababirigi barimo na guverineri Harua uretse kuba yari yarize mu mashuri y'abapadiri yabonye n'amahugurwa atandukanye amutegurira kuyobora igihugu mu gihugu cy'ububirigi ubwo ari umwanditsi mukuru wa kinyamateka mu gihe 1963 bamwe mu batutsi bari barahunze igihugu bameneshejwe batangije ibitero by'inyenzi bashaka kurwanya Kayibanda Grégoire aha ariko bakubiswe inshuro n'igisirikare cyari kimaze gushingwa cyarimo le onze camarades igisirikare cyari kiganjemo le onze camarades ahari n'abavuga yuko nyakwigendera colonel Ruhashya Epimaque wari umututsi aha yakuye amanota menshi cyane kuko yashije bikomeye cyane ibitero by'inyenzi abo wakwita ko ari bene wabo bari bateye ntigeze batera ingabo mu bitugu ahubwo yarabarwanyije karahava aha rero ngo colonel Epimaque Ruhashya yahabonye amanota menshi atangira guhinduka umwizerwa w'imbere muri le onze camarades igihugu cy'u Rwanda cyari mu bihe bidasanzwe bamwe mu bari bateye icyo gihe nabo bari bashyigikiye ibitero by'inyenzi barafashwe baricwa abandi barafungwa aho umunyamakuru w'umubirigi
yabajije umwe mu bari bafashwe icyo gihe niba nta bwoba bafite. Undi nawe aramusubiza ati ubwoba bw'iki? Nta bwoba mfite, niba ari ugupfa ngomba gupfa. Vous êtes Tutsi? Si, si, je le suis. Unariste? Si. Et maintenant, est-ce que vous avez peur? De quoi? De la population, du jugement, peur d'être tué? Si, la, si c'est la mort, je dois mourir. Si ce n'est pas la mort, enfin. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatanu, Kayibanda yarongeye atorerwa kuba umukuru w'igihugu kuri manda ya kabiri. Naho Habyarimana agirwa minisitiri w'ingabo, umuyobozi wa polisi n'umugaba mukuru w'ingabo. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda, Parme Hutu yahinduriwe izina iba MDL Parme Hutu. Kayibanda yarongeye ariyamamaza atorerwa manda y'indi y'imyaka ine yo kongera kuyobora igihugu. Iyi yari ibaye manda ya gatatu ari ku butegetsi. Kayibanda ndetse ubwo manda ye yari igiye kurangira ngo yashatse guhindura itegeko nshinga kugira ngo azabashe kwiyamamariza manda ya kane. Ibitaragaragaye neza mu maso ya Onze Camarades batangira kumwanga urunuka. Hagati y'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda n'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, ubwicanyi bwakorwaga Abatutsi bwarushijeho kwiyongera mu gihugu. Barahohoterwa karahava, haba mu mashuri no mu kazi. Ibi ngo byanatizwaga umurindi n'itsinda rya Onze Camarades bifuzaga kugaragaza ko Kayibanda ari kuyobora igihugu nabi. Iturufu rero kuri bo yagomba kugaragaza ko Kayibanda igihugu cyamunaniye, igihugu kitari ku murongo, bagashaka impamvu yo kumukura ku butegetsi. Havuzwe byinshi muri uyu mugambi wo guhirika Kayibanda ku butegetsi. Igihe kimwe hari ku isabukuru ya cumi na rimwe yo kwizihiza umunsi w'ubwigenge mu Rwanda, ubwo Kayibanda yari ari Nyamirambo nk'undi mukuru wese w'igihugu, ari kugeza ijambo ku baturage bamuzimirijeho mikoro. Ibi byose bivugwa ko byari byapanzwe na Onze Camarades bashaka gufata ubutegetsi icyo gihe, dore ko abo bose bari abasirikari. Kayibanda nawe ngo ahise arakara cyane icyo gihe bari Nyamirambo, aravuga ati numvise ko hari n'abashaka kumirika ku butegetsi, hari abashaka gukora kudeta, ngaho nibaze bayikore. Ngo Kayibanda yari abizi neza ko atari agifite amaboko, yasaga nk'usigaye wenyine. Nyuma y'iminsi ine gusa, mu ijoro rishyira ku wa gatanu Nyakanga igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, Kayibanda yavanwe ku butegetsi mu buryo bwasaga n'ubwanogejwe bifatika. Abasirikare baramugose baramushimuta, avanwa Kigali bajya kumufungira irwerere muri komine Cyeru, aha hahoze ari muri perefegitura ya Ruhengeri, aha hari mu ishuri ryigisha ibijyanye n'ubuhinzi. Icyo gihe inzu yafungiwemo yari gutswe n'abasirikare cumi na batanu, ndetse nta n'uburenganzira afite bwo gusurwa n'undi uwo ari we wese. Mu mfungwa zose zari zihafungiye yari yajyanwe ari kumwe n'umugore we Verediana Mukagatare. Uyu mugore we ndetse bivugwa yuko mu ijoro yaba yaraciye muri humye abari bashinzwe umutekano agatoroka, gusa nyuma ngo baje kongera kumufata bamufatira hagati ya Rulindo na Shyorongi, aho basanze yananiwe kugenda. Ngo yari yabyimbye ibirenge kubera gukora urugendo rurerure. Namwe mwibaze kuva mu majyaruguru hafi y'umupaka w'u Rwanda na Uganda za Burera ukagira hafi ya Kigali, rwari urugendo rurerure, rwari urugendo rumeze nk'iyimuka Misiri. Mu mpera z'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, Habyarimana yohereje irwerere wari umuyobozi mukuru w'inama y'abaminisitiri Colonel Elisa Gatwa ngo abwire Kayibanda kutiyumva nk'imfungwa ko kandi igihe kizagira bakaganira. Icyakora tariki ya kane Gashyantare igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na kane, Kayibanda yagejejwe imbere y'urukiko kwa makumyabiri na gatandatu Kamena, akatirwa igifungo cyo kwicwa we na bagenzi be bari bari kumwe batandatu. Gusa igihano cyaje guhinduka gihindurwa gufungwa burundu, akomeza gufungirwa irwerere. Ahakurwa kwa cumi na rimwe Nzeri igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na kane, ajyanwa mu rugo rwe ruri Ikavumu mu murenge wa Nyamabuye, akarere ka Muhanga, hafi y'icyicaro cya diyosezi ya Kabgayi. Iyi ni inzu iri hafi y'umuhanda neza, abaca kuri uyu muhanda mukunze kuhabona bahita kwa Kayibanda. Nyuma y'amezi abiri umugore we witwa Mukagatare Vrediana yitabye Imana. Ngo ibikundanye birajyana nyuma y'imyaka ibiri, ahagana saa kumi za mu gitondo ku itariki ya cumi na gatanu Kuboza mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu, nibwo Kayibanda yashizemo umwuka ari kumwe n'umwana we w'imfura witwa Kayibanda Piyo. Bivugwa ko yapfuye nyuma yo kwicishwa inzara, abandi bakavuga ko Kayibanda yahabwaga uburozi mu ifunguro yafataga buri munsi, uburozi bwari bwaguzwe mu gihugu cy'Ubushinwa. Burya ngo isi ntigira inyiturano. Ibi yabikorewe n'uwari inshuti ye magara Habyarimana Juvénal, uyu ngo yari yaranamubyaye muri batisimu. Byumvikana aha neza ko Kayibanda Grégoire yari umubyeyi wa batisimu
wa Habyarimana Juvénal utaramwihanganiye akamukura ku mata akanamwambura ubuzima. Nguko ukore Onze Camarades bakize ku iherezo ubutegetsi bwa Kayibanda. Ese ubundi re Onze Camarades du 5 juillet ni bande, ni bantu ki, ni be bintu bidasanzwe bazwiho? Ibi ni ibyahishwe. Uyu munsi twasimo kukubwira ku bagabo 11 wavuga ko ari bo basirikare bakuru ba mbere u Rwanda rwagize. Uko ngiye kubavuga ni nako bakurikiranaga mu kugira imbaraga. Ni itsinda ryarimo General Major Habyarimana Juvénal wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi, akaba n'umugaba mukuru w'Ingabo, Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis wayoboraga seminari nto ya Nyundo, Major Nsekarije Aloyzi waje kuba Minisitiri w'Uburezi, Major Benda Sabe wayoboraga ikigo cya Kankigali, Major Ruhashya Epimake, Major Gahimano Fabie wayoboraga ishuri ry'abaofisiye ry'Ikigali, Major Jean Pomusene Munyandekwe, Major Sero Bugarora, Major Buregeya Bonaventure, Major Ntibitura Bonaventure na Major Simba Aloyzi. Hari byinshi bidasanzwe bazwiho. Habyarimana Juvénal ni ufite nimero ya mbere mu gisirikare cya EGSFAR. Uyu wari umuhanga mu gisirikare kurusha abandi bo mu rungano rwe. Yagiye mu gisirikare nyuma yo guca mu seminari nto ya Nyundo. Nyuma yo kuva mu seminari nto ya Nyundo yakomereje mu gihugu cya Kongo kujya kwiga ibijyanye n'ubuvuzi, ariko ntiyarangije amashuri yesemo kwigira mu gisirikare. Ngo mbere yuko kudeta iba yamagaye Kanyarengwe wari ku Nyundo icyo gihe, amubwira ko bagiye gufata ubutegetsi kandi ko azayobora manda y'imyaka 4 agahita harira Alexis Kanyarengwe nawe akayobora indi manda agaharira abandi bakagenda bakurikirana uko basumbanaga mu mbaraga. Iki gihe ndetse bivugwa ko Kanyarengwe wari ku Nyundo muri iryo joro rya kudeta ngo yahawe indege ya kajugujugu ngo imuzane Kigali ubwo bakiraga uwo mugambi mu bikorwa. Habyarimana iryari isezerano ryo gusimburana ku butegetsi uko ari 11 buri wese umuhaye manda y'imyaka 4. Habyarimana ntiyubahirije isezerano bari bagiranye. Iryari isezerano ryarishwe biba impamvu yo kutumvikana kwa hato na hato. Uyu bimwe mu byo yarazwiho ni uko ubwo yarashinzwe ubutasi mu gihugu ngo yajyaga azenguruka igihugu cyose akoresheje imodoka ya Benzi. Ibi ngo yabikoraga kugira ngo amenyamakuru yiriwe ku mipaka y'igihugu cy'u Rwanda, ubwo ni ukuvuga ku mupaka wa Kagitumba na Cyanika kuri Uganda, uwa Rusizi, Bugarama na Gisenyi kuri Kongo, Akanyaru na Bugesera ku Burundi na Rusumo kuri Tanzania. Ibi ngo yabikoraga byibuze buri cyumweru mu gihe cya weekend. Impamvu ngo yizeraga abantu gake, icyo yitaga amakuru yizewe nayo yabaga yifitiye ku giti cye. Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis abo twaganiriye bantangarije ko Kanyarengwe yavuzwe ibikorwa bitari byiza mu gihe cya Repubulika ya mbere. Yari yararahiye aratsiratiza avuga yuko atazavugana n'umututsi ataramira umusatsi. Ahangu nyenzi zirwana n'Inzirabwoba 1967 ngo zamufashe mpiri zimukurura hasi ari nako zimupfura umusatsi. Yaje kunaniranwa na Habyarimana Juvénal. Aha rero nabirekanira ko politiki nta nshuti igira, nta n'umwanzi igira. Ubwo aratangiye inzira y'ibiganiro hagati y'inkotanyi ndetse na leta ya Habyarimana, Kanyarengwe yazaga muri ibi biganiro ariko bayoboze ku ruhande rw'inkotanyi. Umunyamakuru igihe kimwe aramubonye aramubaza ati si Kanyarengwe kwavuze yuko uzashyikirana n'umututsi ariko ameze umusatsi, ubu umusatsi wavugaga se warameze? Kanyarengwe ngo yarakebutse areba umunyamakuru mu maso aramusubiza ati umusatsi wameze ku mutima. Kanyarengwe yitabye Imana mu mwaka 2006 azize uburwayi busanzwe agwa mu mujyi wa Kigali. Lieutenant Colonel Aloyzi Nsekarije uyu yari umwe mu bari bafite ifaranga mu gihe cye, kuko yari bavuga yuko yageze gutumiza inshuti ze ubwo yari ageze kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda yakoreshwaga icyo gihe mu myaka 1978. Aya yari amafaranga menshi, yigeze no kuba Minisitiri w'Uburezi mu gihugu. Ikindi ngo yagiraga abagore benshi. Uyu ni se wa Mitsindo Fidel wigeze kuba senateur akaba na prefu wa Gisenyi. Nsekarije Aloyzi nawe yarapfuye ntabwo akibaho. Ku mwanya wa kane hari Colonel Sabe Benda yakomokaga mu cyahoze ari Ruhengeri. Lieutenant Colonel Benda Sabe uyu nta mateka menshi yagize muri MRND. Hazamo kandi Major Sero Bugaloha umwe mu bayoboye igisirikare cya EGSFAR akagenzura ko nta mututsi winjiramo. Harimo Major Ruhashya Epimake umututsi rukumbi warwanije Inyenzi. Epimake Ruhashya
ubwo hatangaga itangazo ry'abifuza kujya mu gisirikari ngo yari umunyeshuri mu rwungi rw'amashuri rwa Butare. Inzozi ze ngo zarukuzibera umuhinzi mworozi, gusa byaje kurangira agiye mu gisirikari. Ruhashya yaguye mu gihugu cy'Ububiligi azize uburwayi. Abandi muri Onze Camarades ni Major Buregi ya Bonaventure, wariko nta byinshi yavuzweho cyane bihambaye. Major Gahimano Fabien wavaga mu cyahoze ari Ruhengeri, nawe uretse kuba yaravuzwe muri 11 baheretse Kayibanda, nta handi yongeye kumenyekana cyane. Harimo kandi Major Munyandekwe ni Pomusene wavaga mu cyahoze ari Gitarama, mu gihe abandi benshi bavaga muri prefecture za Ruhengeri Byumba na Gisenyi. Uyari mu bataravaga muri izo prefecture. Harimo kandi Major Bonaventure Ntibitura wavaga mu cyahoze ari Ruhengeri, kimwe n'abazi nawe Major Bonaventure Buregeya wakomokaga mu cyahoze ari Gisenyi, akaba yari mu bashinzwe ubutasi icyo gihe. Undi ni Colonel Simba Aloyzi ukomoka ku Gikongoro. Uyu umwe muri Onze Camarades n'uwo bakiriho. Colonel Simba Aloyzi yavutse tariki ya 28 Ukuboza 1938 mu cyahoze ari Komini ya Musebeya, hakaba hari muri Prefegitura ya Gikongoro, ubu akaba ari mu ntara y'Amajyepfo. Colonel Simba Aloyzi yabaye mu ofisiye mukuru, ofisiye superieur mu ngabo za Perezida Habyarimana Juvénal. Colonel Simba Aloyzi yari yarize mu seminari nto yo ku Nyundo mu gihe kimwe na Habyarimana. Ni abantu ngo bari bazaranye bidasanzwe, ndetse ngo bari n'inshuti magara. Ibi ni Ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV. Mu Byahishwe bindi kuri iri tsinda, we nubwo atari ari mu bari bagize iri tsinda ariko yabafashe kunoza umugambi neza ugera ku ntego zawo, ni Colonel Theoneste Lizinde. Uyu yari maneka icyo gihe, yazwi gukunda abagore cyane. Aya makuru ariko sinza kuyavugaho byinshi kubera ubuzima bwite bwabo yerekeyeho. Bivugwa ko igihe kimwe mu cyahoze ari Butare, Lizinde ngo yabengutse umugore w'umututsikazi wari wararongowe n'umuzungu. Ngo yabonye bigoye ko yamugeraho, maze niko gushaka uko yikiza umugabo we. Lizinde ngo yahimbiye uwo muzungu amakosa, maze amuha amasaha 48 akaba yavuye ku butaka bw'u Rwanda. Uyu muzungu yagiye iwabo mu gihugu cy'Ububiligi ahambirijwe na Lizinde, maze nyuma yigarurira bwiza bwe, baza no kubyarana abana batandukanye. N'ubu uyu muryango nahisemo gutsinda simvuga ibyabo byinshi, uracyaba mu mujyi wa Butare. Ibi ni Ibyahishwe ku Ntsinzi TV, aho twe twabahitiyemo kubaganiriza ku bintu bidasanzwe byagiye biranga Le 11 Camarades du 5 juillet. Kora subscribe ujye ubona Ibyahishwe ku Ntsinzi TV kuri telefone yawe ndetse no kuri computer yawe. Ndagushimiye wowe nshuti y'akadasohoka dukomeje kubana. Gahunda y'Ibyahishwe naho ubutaha, nitwa Prudence Nsengumukiza.